Ndanezerewe cyane kuko yacunguye. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Imana ishimwe. Kuyu ninde umamagara? Halo? Ariko iyo umamagara n'ideni ndimo gahora ukuri babaye bate? Umva, ntarambika agakiza hasi mwaza nkarwana nawe. Ndashaka ko unyishyura bitarenze uyu munsi, uri kumva? Ndashaka ko unyishyura pe, nta mikino. Sikewe bantu bagira ngo sinzi uko barorowe. Ikaze mu rubanza. Urabizi mwami ko natanze 10% n'amaturo. Ubu ko watanze 10%, ijuru n'igihugu rikubona. Byose ariko kugira ngo wemeze abantu no kugira ngo uhabwe icyubahiro mu rusengero. Dore aho ubusambanyi, dore aho ugira ngo ubwibone, dore ndetse ntiwigeze rwose ukizwa, uheruka mu mazi gusa. Uwo mwami mwambabarira, ibintu byose nakoraga nagira ngo nemeze abantu, ariko umpaye amahirwe ya nyuma nkagenda nkabikora neza, ndetse nabwiriza abantu bagakora ibintu bishimwa n'Imana rwose. Amahirwe narayatanze, abigisha barigishije, abahanuzi barahanuye, abaririmbyi barahanuye. Ayo ni amahirwe n'abari mu isi nabo nibatayumvira bazaza igihugu cyawe. Dore ingurane yawe iragiye none, nyamara ufite amahirwe yo kwiraruka.